Uyu ni Clarisse wongeye kubasuhuza mahoro y'Imana abane namwe. Nongeye kubashimira abantu babanye nanjye mu masomo yose yatambutse n'ukuri mwumve ko mbashimiye. Muntu wampamagaye, muntu wakoze subscribe, muntu wakoze share, mwese mwumve ko mbashimiye kandi abashuhuje aho muri hose mu mpande enye z'isi ndabashuhuje. Uyu munsi rero n'ubundi twaje kuri ya masomo. Ntabwo iki kintu nshobora kukibagirwa mu buzima kuko ni ikintu kijya kinanira abantu benshi, ugasanga agiye kwicara agiye gukora ariko ugasanga ibikoresho ntabwo yabyiyegereje, ugasanga niba agiye gukorera umukiriya mu rugo ugasanga arahageze aratangira arabajije se nta mukasi mufite, bati ntawo, ese nta rushinge mufite, ati ntawo, ibintu byose akababaza ugasanga ibintu byose yabyibagiwe. Rero ahangaha kwa Clarisse TV ntabwo twibagirwa ibikoresho, ahubwo nibyo tubanza gutegura mbere yuko dutangira akazi. Nkuko mubimenyereye rero n'ubundi ni bya bikoresho akandi kagapenye tije mumenyereye ko kadufasha guca umurongo. Uyu ni wa mukasi udufasha gukata no gutunganya menshi kugira ngo zibe neza zitagenda zidusobaniraho. Iki ni cya gisokozo cya penye afro umuntu akoresha kugira ngo arambure umusatsi w'umukiriya atawusuka usobanye. Aya rero ni amavuta nayo yo gusigamo, gusiga muri menshe cyangwa se gutunganya kino gipupe, nayo adufasha mu bitunganya kino gipupe kugira ngo tuze kugisuka kimeze neza. Ngiye kubigishiriza hano ariko ejo cyangwa ejo bundi wowe uzakorera ku muntu, niyo mpamvu mugomba kwitegurana ibikoresho kandi byiza. Ni ukuvuga ngo biroroshye kuba iki nagisuka ntabanje guca umurongo cyangwa se ntageze guta, ariko wibuke ko twebwe nitugera ku muntu bizaba ngombwa yuko tubanza gutunganya imisatsi kugira ngo ataza kuza kubabara. Rero uyu munsi nabazaniye irindi somo ritandukanye n'ayandi nabigishije. Uyu munsi tugiye gukoresha menshi yitwa selfie. Wayibonye? Wajya guyibona ukibaza ati siriya ni plante, mbese ukibaza ibintu byinshi kora. Iyi menshi ni plante kandi igakora n'ubundi no mu buryo bwa menshi. Muri make akazi kayo nako gusuka ibintu bitandukanye. Hano turi kubona umuntu, urabona ko hano hari umuntu wayishwanyaguzemo ayikoramo plante. Wayibonye? Aha, rero ni ukuvuga ngo uyu muntu yayikozemo plante, urabona yakoresheje amabara yose. Iyi plante ibamo amabara menshi cyane. Nushaka umuhondo uzasuka umuhondo, nushaka icyatsi uzasuka icyatsi. Selfie yarabyoroheje ku mabara. Urabona ko uyu nguyu we yayavangavanze kugira ngo ajye gukora ino plante yifuza. Nawe ushobora kwifuza irindi bara, uko byakagenda kose uzaribona. Iyi menshi ya selfie ibamo amabara menshi. Murabona kandi n'uyu muntu wundi uri hano wabonye, uyu uri munsi ye nawe asutse plante, nawe kandi ni ya selfie n'ubundi. Ni ukuvuga ngo ikorwamo ibintu byinshi kandi bitandukanye. Urabona nawe yayisutse gutya, uku nguku niko iva mu gikarito cyayo imeze. Wayibonye? Iyivuye rero mu gikarito cyayo imeze gutya, nayo ushobora kuyikoresha plante. Ushobora kwibaza ati se uku kuntu ndi kubona imeze ni nako n'ubundi ivamo imeze. Rero dore ya menshi ngiyi n'ubundi nkuko uri kuyibona hano hasi. Wabibonye? Nkuko uri kuyibona hano aha hasi aha, nkuko uri kuyibona dore uku nguku niko imeze. Nayo wayishatse watera plante imeze gutya, nabwo kandi bikaba byiza. Uyu munsi rero twebwe nabwo twabazaniye aya maplante, gusa nayo birakunda, nayo tuzabigisha uburyo ki ushobora kuyitera bikaba byiza. Rero uyu munsi twabazaniye gusuka inweri bita butterfly. Butterfly ni ibi bisuko muri kubona kurekara, ni ibisuko bikunzwe cyane, abantu benshi barabikunda. Kuri ba bantu batinya drede, batinya kuba basuka drede, uyu munsi rero nabazaniye butterfly. Izingizi muri kubona kurekara ni inweri basuka ukagenda uretusha ukaba wazimarana n'umwaka n'amezi, ugenda uretusha
nuko zikagenda zikabashyashya. Rero reka dutangira amasomo yacu tugiye kwiga inweri bita butterfly. Nkuko tubimenyereye rero tugomba kubanza kureba niba umutwe w'umukiriya tugiye gutunganya umeze neza kugira ngo tutaza kuza kumubabaza. Noneho rero nkuko mubimenyereye nubundi na butterfly bazisuka baciye imirongo. Wabonye ni wa murongo nubundi ukifashisha cya gikumwe kugira ngo utunganye wa murongo wawe. Umusatsi w'umukiriya wacu ngende kubona umeze neza usokoje. Nabonye. Noneho rero tugiye gutangira. Iyo umuntu agiye gusuka butterfly aramanza gasuka urunweri rw'inyabutatu. Nabonye. Urabanza gasuka urunweri rw'inyabutatu. Nkuko mubizi ni inyabutatu zisanzwe ariko ntukomeze cyane ku ruhu kugira ngo umukiriya ataza kuza kubabara. Kuko nubundi uburi bwongera ugasuka nyuma. Wibuke ni ya nyabutatu nubundi uragasuka ukakarangiza ko. Urabanza ugasuka umusatsi w'umukiriya ukawurangiza wose kugira ngo ubone gutangira butterfly. Nyabutatu yacu ngiyi turayirangije. Ugomba kugenzura neza kugira ngo imisatsi itaza kuza kugaragara mu runwere. Nkuko tubizi neza yuko uyu muntu amaze gusuka gasuko ke kinyabutatu ahita afata ya menshi ye agatangira akayitunganya. Mwibuke ko yali plante ariko noneho twe tugiye kuyikoramo ibyo twifuza. Wabonye? Turimo turayishwanyaguza kugira ngo tuyikoremo twebwe ibyo twifuza. Wabonye? Wabonye ko deja yahindutse plante. Wabonye? Noneho tugiye kugabanyaho akantu gato kubera ko umukiriya wacu twebwe yadusabye ibintu binanutse. Kubera ko rero yadusabye ibintu binanutse niyo mpamvu natwe tugiye kumukorera nk'uko yabidusabye. Tugiye gucengeza amakoroshi. Wabonye? Ushobora gucengezamo koroshi gutya, ushobora kuyicengezamo gutya, ushobora kuyicengezamo gutya, gusa icy'ingenzi ni ukumenya yuko ari gahunda yo gucengezamo koroshi kandi ukamenya yuko ibintu ugomba kubikora neza. Rero tugiye gucengezamo koroshi. Turabanza tuzunguze ka kanweri kacu kugira ngo katajagarara kaze kubona uko kajya muri koroshi. Wabonye ko twafunze koroshi? Nkuko nabibabwiye rero nubundi ntabwo kuramo koroshi nubundi nkushikuza. Oya, umukiriya yababara. Nubundi uzunguza koroshi ugenda usubira inyuma gake gake kugira ngo ukuremo rwa runweri rwawe. Wabonye ko wa musatsi wavuyemo? Wow. Wabonye ko wagiye muri rwa runweri nkuko nubundi twabiteganyaga? Urimo urabibona ko ndi gushwanyuza menshi kugira ngo zitaza kuza kugira ikibazo. Noneho kuri ya misatsi ibyo ari byo byose ngomba kugerageza buryo ki aka kantu ngomba kugahisha, aka gatuta k'inyabutatu ngomba kugahishamo imbere. Hanyuma urimo urabona ko nkuyemo akantu ko kuzunguzaho inyabutatu. Wabibonye? Nkuyemo akantu ko kuzunguza inyabutatu. Ndimo ndabigerageza kugira ngo ka gatuta k'inyabutatu ngahishe. Wabibonye? Uzunguza hasi nk'uko usuka irasita bisanzwe rya rindi ryo kuzunguzaho. Wabibonye?
wabonye ko byagenze neza noneho rero tugezaho tugiye gusuka butterfly wirinda kuzunguzaho ukomeza wabibonye ntabwo rwose ngiyewe ndi kuzunguzaho nkomeza nkuko dusanzwe tubibona wabonye wabonye aho ngarukiye rero akameshi kacu karangiriye aho ngaho none ngiye guhita nongeraho akandi kameshi ko kugira ngo butterfly zacu zikunde zigende neza uri kubibona umukiriya wacu yadusabye butterfly ndende rero urumva ntabwo tugomba kumusuka ibintu atadusabye wabibonye ko nsubiye inyuma do hari hasigaye akantu gato none nkise nsubira inyuma ntabwo wahiturukata nkise nsubira inyuma wabonye ko ndapfunditse ariko nabwo mpfunditse bitari cyane wabonye ko ikinwe ari cyacu kimeze uri kukibona noneho rero tugiye gufata kandi mukira wacu yadusabye butterfly zikomeye niyo mpamvu ubona tutigeze tuzinanura turimo turatunganya kandi kamenshi nubundi nabonye turimo turatunganya kandi kamenshi umuntu afata akandi kamenshi gatoya wakabonye akandi kamenshi gato ko kuzunguzaho nubundi ugasuka nkuko usukira sita ariko ukagenda uranda uri kubibona wabibonye ugenda utera intambwe usubira inyuma wabonye ibi abantu benshi bakunze kuvuga ngo ni ibinyugunyugu ariko ibanga narindi ni iri ngiri ryo kutabikomeza akenshi butterfly nubwo giye ndi kuzisuka nicaye ariko akenshi bazisuka bahagaze kuko nukuvuga ngo ntabwo umukiriya yaba yagusabye wabonye ko nkoze ku mutwe wako ntabwo umukiriya yaba yagusabye ibintu birebire ngo ugende umufashe gutya wabonye hano tugiye kongeramo kandi kantu kamwe kugira ngo butterfly yacu ibe butterfly cya kinyugunyugu cyacu kibe ikinyugunyugu wibuke ko turi kuzamuka hano twagarukiye hano rero wabonye ko twongeye guhera ku mutwe wabibonye ni ukugenda uzunguzaho hanyuma ukagenda utera intambwe iyi niyo bita butterfly wabonye wajya kubibona ukibaza ngo bisukwa bite ngiyi rero ni butterfly ubanza gusuka akanyabutatu nubundi turongera twibande hahandi kuri wa mutwe kugira ngo katazaza gasa nabi gafite umwanda wabonye uko nsubira inyuma nubundi rero ni kwa kumanza ugasuka igituta kugira ngo uze gucishamo kroshi uri gusuka butterfly Aha, dore rwa runweri rwacu rero rwa butterfly
nizo nweri ziri kurekura wabonaga izi nweri rero umuntu azi mu kuzepia ntabwo wepia nkuko warusanzwe wepia izindi nweri hari utuntu kuraho ariko nabwo ukagenzura neza niba ukagenzura neza niba atari imisatsi ya selfie uri gukata wibuke ko rwa runweri twasutse ruri imbere mwabibonye mbega butterfly nziza we nukuvuga ngo mbere tukibona ali plante yitwaga selfie none akakanya noneho rumaze kurangiza gusukwa rubaye butterfly rubaye ikinyugunyugu wajya kubona uko babisuka wajya kubona bisutse ariko ntumenye ukuntu ibi bintu bisutse nuko nguko rero nuko nguko uri kubibona biri kurekara ariko hubwo ushobora kwicara ukibaza ngo ese ko ndi kubona bisutse aho kubihambura byagenda gute murabona ko nk'uyu mukiriya wacu we afite umusatsi muremure biranashoboka ko ushobora kuba waje ukagera hano nabwo tubizi ariko uko byakagenda kose uyu musatsi ni muremure kuburyo utapfa gukata uko wiboneye ntiwakatira ha kuko umusatsi ushobora kubuhari ahubwo Clarisse reka akwereke uburyo ushobora kwicara ugahambura butterfly yawe cyangwa se ugahamburira umukiriya waje ukugana ukamuhamburira butterfly ukamenya neza ne yuko utamuciriye umusatsi aha muri kubona utu tuntu umuntu yagiye azunguzaho uri kutubona utungutu rero nitwa umuntu yicara akaba aritwo akata uri kutubona twatundi dutoya umuntu yagiye afata azunguzaho wabibonye niho tugiye guhera duhambura butterfly yacu umukiriya wacu agomba kugenda ameze neza wabonye dukuyemo nkuko nababwiraga rero nubundi nugukata ka kantu kacu twakavanyemo urabona ko biroroshye kugira ngo uzahambure rwa runweri ntabwo uru runweri uvuga ngo rurasubiraho nubundi nukurukata wabonye nukuvuga ngo iyo uri guhambura butterfly nubundi rusigara rurunweri nkuko bisanzwe ariko hasi hakaba ariho wahereye uhambura ubwo nukuvuga ngo impamvu dukata kuriya nuko nubundi umusatsi wacu wose tuba tubufite muri cyagituta cy'inyabutatu ngaho rero iyi niyo bita butterfly mwajyaga muyibona ntimumenye uko bigenze ariko noneho ubu ngubu kuri Clarisse TV nuhajya ugakora share uga subscribinga nubundi uzamenya nibindi bisuko byose bizakurikiraho ama modeli yose agezweho nzajya ngenda nyabagezaho nkuko bisanzwe rero yari Clarisse TV official aho mwigiraga ibi bisuko byitwa butterfly naho ubutaha mu bindi mu yandi masomo no mu bindi bintu byose bye.